igihe anyibutse mw'ijoro ry'umuruho nari meze nk'utagira ingando na setibire. Mana turasengera ijambo tugiye kumva, reka imbabazi za n'ubuntu bwawe bigaragare, reka ntabare umwana w'umuntu ahubwo agaragara icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu. Dukomeye amaso tugiye guhinduka, dukomeza inyigisho zo ku bisebe by'umusaraba. Teme turi kwigaho ni teme ivuga ngo ibise by'umusaraba. Bwana asifiwe. Amen. Ari nyuma muri kunyumva muvuge ngo tugiye kwiga kuri iyo teme, turakomeza kwigaho. Ubushize twarebye ibihe bise by'umusaraba, ndacyari ku bise sindagira ku musaraba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimutangire ko mushaka ndabaha bikeyi. Bwana asifiwe. Amen. Twarebye ko ibise by'umusaraba, iyo umuntu agize ibise by'ikintu runaka, ni ukubera ko impamvu abicamo ni ukubera ko ejo hazaza azagira gute, azishima. Impamvu umubyeyi agera ku bise byo kubyara akavuga ati sinzongera kubyara ni ukuri kose, ariko iyo abonye umwana asimbuka himami baba berere arishima akavuga ati wow. So ibyo ucamo byose rero ni ibise by'uko iby'ejo hazaza hawe. Bwana asifiwe. Vuga mena mbwira. Twarabirebye byinshi bitindeho, ndashaka ko tugaruka twiga ku gise cya kabiri. Ndibaza Imana idufasha mu cyumweru gitaha, nzatangira no kudiringa no kumusaraba, nze kubihuza muzahagurisha cyane. So vuga mena mbwire rero. Twize igise cya mbere. Igise cya mbere ni iki? Kwigomwa cyangwa se kwitanga. Nababwiye ko iyo utigomwe nta kintu upfa kugeraho. Yesu ashimwe. Wigomwa ikintu kubw'inyungu z'icyo uzabona hanyuma y'icyo ngicyo. So Kristo twafashe urugero, Kristo ngo yatanze ubugingo bwe kubw'abantu. Impamvu bicaranye ni uko Kristo yigomwe. Naho amaze kwigomwa bw'avanse, amaze kwigomwa uzi icyakurikiyeho, yagiye yicara iburyo bwa Data, ngahabwa izina riruta ayandi mazina yose. Niyo mpamvu nukoresha ngo wadayimoni ndakwirukana mu izina rya Petero ntazagenda. Amen. Impamvu ukoresha izina rya Yesu ni uko hari uko yigomwa. Twababwiye nabigishaga iki? Nabigishaga kwigomwa. Kwigomwa iby'isi kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Kwigomwa ibikuryohera. Kwigomwa ikintu icyo ari cyo cyose waha umwanya kubw'inyungu z'iki? Z'ubwami bw'Imana. Nkubwira nyuma yo kwigomwa haba umunezero. Nyuma yo kwigomwa uranezero. Nta muntu wigomwe ikintu icyo ari cyo cyose utaraguwe neza. Nibyo nawe nakubabwiye, reba mu buzima bwawe igihe wigomwa. Pawulo aravuga ngo ibyari indamu yanjye byose byampindukiye iki? Igihombo. Kubwo gukurikira Kristo. Ni irembo byaragukiye. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So urakwiriye kugira bimwe bigomwa kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Haleluya. Amen. Ndajya mu dukingo y'arugu mu rurangaza atagira abantu bongera kwinjira bakadusakuriza cyangwa dukebuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ni ikihe kintu ushobora kuba warigomwa ukaba Imana iki kintu narakigomwa? By the way, mu gitondo mbigisha Felix nababwiye ngo Imana ntabwo izatuganisha mu ijuru. Uzaba mukuru bitewe n'uburyo wigomye mu isi. Isi niyo wo kwigomera, mu ijuru uzaba ugiye kugororerwa. So that's why Petero cyangwa Pawulo avuga ngo meze nk'ibisukwa ku gicaniro, ngo ibisigaye mbikiye ikamba. Ikamba urikorera ari uko wigomye. Nta muntu uzahera ikamba ubusa. Hoya. Ubu ni bw'ikamba bwawe uzangana n'uburyo kwigomwa kwawe kwamenya no kwisi. Niyo mpamvu umujene utigomwe ufite ikibazo. Igomwe kubw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Ihangane, ibabaze. Kwigomwa ntabwo binezeza. Ntabwo binezeza. Kwigomwa birababaza, ariko nyuma
vuga neza. Iyo ubona ikintu wababariye wagiriye kubise, ubona kiri kubyina kimeze neza, uravuga ati wow. Impamvu mutajya mubibona ibyo ntabwo mwigomwe. Kandi reka mbwize ukuri, nudatangira kwigomwa uri umujene, ntugire ngo uzigomwa warashaje. Kureka mwere, ibyo umujene yigomwa n'ibyo umusaza yigomwa biratandukanye. Biratandukanye. Uzi igikomeye nicyo umujene yigira yigomwa. Ngo Kristo yakuze ashimwa n'abantu, ashimwa n'iki? N'Imana. Hari ibintu yigomye yanze, arashimwa n'abantu. Wowe hari umuntu wagaka gushimira imbere y'abantu kubera nturigomye. Yesu ngo yagendaga kwicarana n'abayobozi b'amatorero bakaganira ijambo ry'Imana. Ntabwo Yesu yabonye umwanya wo kujya gukina football. Ntabwo yabonye umwanya wo kujya gukina biye. Yigomye birabe suko atari umwana, nuko bitari mufitiye inyuma. Bwana asifiwe. Gira ibintu wigomwa mu buzima bwawe. Igomwe wa mukobwa we, igomwe. Reka mwereke, Imana izamura umuntu wigomwe. Attention. Paulo kugira ngo azamuke, Petero kugira ngo azamuke. By the way, Kristo murabizi ko yubakiye itorero kuri Petero. Murabizi. Petero yamubajije, ese ko twasize ibyacu tukagukurikira, tuzabona iki? Kristo aramusubiza, mu by'ubugingo muzahaza 100%, ndetse n'iby'umubiri muzuzura 100%. Petero arigomwe kubwo kuzura umubiri 100% no kuzura ubona ubugingo 100%. Reka nigomwe. Yarananiwe kuroba, niko kazi yakora. Arabita byaramuzanira amafaranga. Arabita. Urambira wowe wananiwe kwigomwa n'umuzangana na Petero mwiza. Jadi pasa n'ababwiye akamini karimo udupe n'ukuri pe. Reka nongere nkavuge ngo ndakavuga kutambuka. Nta n'uwapfa kunshoboramo hano. By the way, nize kungufu. Nubwo ntayigize ariko nayikandagiye. Bwana asifiwe. Uwandisha imbaraga na pili. Simple. Umva mbwiye. Karakajipo karimo uburozi. Akantu katitera pasi, akantu katavuga. Kakuyobora. Akantu katimese. Ukakamesa ukakandi. Karimo ikintu. Niba wananiye tarengera kubaye bagiye. Waranyango umuriro watse twagiye Huye uzagenda itera icyokere ariko nta kintu uzabona kubera ikibonaniwe kwigomwa. Uzagaruka n'icyuya. Ihuye twarahafashe mu izina rya Yesu. Ihuye twasize ububyutse. Wowe ntabwo warigomwe. Ikintu wari gukora ni ugufana abandi bigomwe. Uri gufana. Ikintu cyishe abajene benshi ni abafana. Fanatism. Mutsinde oye turabashyigikiye oye abandi kuvuga ubuto wari gufana tu kubera ikibonaniwe kwigomwa. Byabaye kuri utuku. Uramba utukanirwa kwigomwa. Ajya mu idirishya akajya afata ibyo hanze agafata n'ibyo muha. Birangira yikubita hasi arapfa. Bautuko badusohoke mu izina rya Yesu. Umva, niba twarahujwe no kujya kwipacting urundi rubyiruko, dukeneye guhura n'abantu biyemeye kwigomwa. Imana
batunaniza baza baseta ibirenge muri ene kwa ibintu bimeze ukuntu ntibarigomwa sizo nigeze kubana banga ariko ingendo za bene kora nko warigomwa impamvu usanga bene kora bamwe baratunze ukagenda ubona bari kudunda basohoka si ikibazo cyabo bananiwe kwigomwa ritime yacu ntibayishoboye warangiza nawe ukabareba basohoka ukagenda mwabaye iki ujya kubasaba utakufa ninde wagwaye akazi ko gukurikirana bari gusohoka bajya kwinjira warabinjije wazanye nabo niyo mpamvu uzasanga umuntu yarazaga akagenda gake agenda ufu kubera hari ibyo naniwe kwigomwa bajene mwigomwa igomwe uzagororerwa fata igise cyo kwigomwa igomwe filime igomwe amanivesere ko ntakikurayo utaha umutwe wamenetse kubera bya bintu ngo niko nabaye niko bayini reka anivesere zose ko ukwiye kuzijyamo ko siko zose zikugira umumaro yesi nyampa kujya anivesere habaye iki reka ngiye kubwiriza serious atari anivesere y'abantu tubana ahandi hajya dufite anniversaire y'umuntu twiganye harimo umwanya w'ijambo ry'Imana byose turabyemera siko byose bigira so igomwe kugenda mu bintu bitari mu mugambi w'Imana igomwe hari abantu bagiye bafite utuguru bajya ingaza bagase muturenge hari abantu iyo bicaye wajya birabana biba bibagereka ngende niyo uzasaga kwiprograminga k'umusore byarabananiye kwicara mu rugo ngo utuze hari abanano banga iwabo akumva iwabiramo wajya haramuhanda kubera iki arashaka kugenda tu hari anniversaire ntiwatumiwe nta contribution tugende kubera wakicaye mu rugo ukitekereza ugasoma ijambo ry'Imana ukaganira n'Imana urirukanga mu nzu igomwe ibyo byose uzagororerwa hari umuntu umwe wananiwe wasibye umurimo w'Imana ngiye kubanura impamvu ngo narindi muri saba ndi kwisuki usimbuje umurimo w'Imana saba no nari mfite abashyitsi mu rugo ugasa wasibye kuza kugaburira umwuka wawe hano ngo wari ufite abashyitsi nupfa muzajya bazaguherekeza bazaza kugusurayo aca udinga abashyitsi kuko utavuga ngo simari muzazi uyu munsi y'umuntu umushyitsi agutandukanye n'ubusabane bwawe n'Imana wemewe kwiga mu umushyitsi uhoraho wanaga turajya mu ijuru wowe ijuru ni ryawe shame on you umushyitsi yaje yikorera amadolari afite iki ngo ni umukozi w'Imana mwiriwe mwicaye muri salo mutikura muvuga abandi bakozi bamutaganira ku ijambo ry'Imana ngo ni umushyitsi wabure umushyitsi w'umugisha ni umushyitsi wuza mukaganira ibyanditswe mugatogota ngo ni umushyitsi nyakuri nawe muri cyane uvuga abantu ukuvuga abandi nawe bazakuvuga iyo uvuga abantu gufunga ibirere byabo amagambo aragenda agaburoka ikirere nawe uzabwira kuki muhemukira abandi mubavuga gutya niba umubonye ikibazo wapfukamye ukamusengera ariko runaka nawe yerere runaka genda umusengere nakujya kumuvuga niba hari ibintu byinshi abantu ikirere cyanyu gikunze cyane ni ukubera imbaraga z'amagambo ayo uvuga abandi nayo wakuvugaho
uravuga iki wavuze ijambo ry'Imana niba tajana ugafunga umunwa wananiwe kwigomwa gufunga umunwa wawe warenza ngo turi impactinga bene kora oye hano hari bene kora batu hari na bene kora biyitiza bene kora igomwe amafaranga yo kuyakoresha umurimo w'Imana ubonye ibihumbi bingana byose muri saba kandi ubwo ivuga ngo tumwe sinajya mu mutwe wanjye hasa nabi ese ni kugira abahatari ko ndabizi izo kesi zibaho ugasanga ukererewe umurimo w'Imana unaniwe kwiga mu bitotsi kwizindura unaniwe kwizindura ukiga mu bitotsi by'isayini kugira ngo ukore akazi mu rugo uzinduka ujye muri bene kora kikare ariko abenshi bazasanga saa 5 saa 6 nigize abantu b'abahatari kandi abenshi mukererwa nani kintu baba muri gukora niyo muri imirimo yo mu rugo ni bangahe babikora I know kuba ababyeyi baguhamagara ukaba uyu mwana wanjye bimeze ugatete ibintu tubigisha mu bishubuye mu bisiga kuri sonero niba tuvuga muzima dukasa tuzamuto muzima niba tutangiye gukora pizu saa 4 saa 5 umukobwa warangiza ngiye muri bene kora shame on you muri bene kora wana kuri programa gahunda zawe uri umusore wirirwa wirukanse nta gitekerezo kizima nawe mugendana washobora kuguha igitekerezo kizima ariko wirirwa wirukanse ubuzima bwawe urizenguruka warangiza ngo imwene kode nimukadusebe twe twemeye kwigomwa can I show off? Can I show off? Twarigomwe niyo mpamvu mwicaye hano twanze ibyatunezeza urandera usanze nabona amafaranga yo kujya kugura primus nica nayabona kujya muri boîte na byananiye hari umuntu yigomwe gufata amafaranga yose ugashyira mu murimo w'Imana si uko umuntu aba ari umusazi ni ukwigomwa kubw'inyungu zawe mumubaze gabo amafaranga yasizemo hano ya passport mu mavuga gutuma dukora bayanga tuzajya mu ijuru uzicarahe si ikibazo cy'uko uzajya mu ijuru uzaba uriye hari abantu bazamera nka atome mu ijuru atome mu muziki aricyo umuntu akantu katagaragara ukaba nk'aka gatelefone mu bwami bw'ijuru bantu baribabaza umuntu akareka akazi waranze ukaza ukine hano igomwe ngo ibitotsi byakunaniye reka mwereke impamvu twese tutangana mu mwuka impamvu nini nuko twese tutangana mu buryo twigomwa warangiza ukagira ubushora iti bariya bameze ukuntu bamaze womeze ute ntabwo bigomye kungana nawe bariya njya mbona hari ukuntu njyewe wowe hita ureba uburyo wigomwamo umva ushobora kwigishwa afeminisimu inshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu ukarindwi nasaza ukiziga mu gihe utarigomwa nta kintu za afeminisimu zizakumarira impamvu muzira hamwe mwese bamwe ukabona umuriro wabakanye batangiye kuba kuzima urabona nyine umuriro watse muri abandi ugasanga baracyari kode bazameze nk'amazi ameze
kwigomwa ko kuratandukanye. Dukorera hano ugasanga mwatuye igikombe wanemewe kuza kubera iki nta tike mfite hari igikombe ugakenera itike umuntu w'umusore hano Remera ngo wabuze itike ikakwicaza no kwamuza umurimo w'Imana ubwo suzigomwa utigomba kugenda n'amaguru. Twe twarayageze dushaka no kujya i Nyamata n'amaguru mu mubazi baduhamagaye bari bamamaga kuza kubwiriza none mbibwiraga bitatu tuzajyana biri ko hari kwa gatanu turinda tugeza kwa gatanu saa 10 ayibiri na saa 9 solo ahitamya ngo ntabwo nikize kubw'impamvu za famille y'abantu byo gukena gusa ndati sawa nta n'igiceri cy'icumi na gifite kigera yiga na senior 5 ahari ndangije nditegura ndambara inkweto ndafunga ndati ndagiye twari twaganira ndi ati hani rero hari kenya ka hafi ugaca mukamanuka kuri Nyabarongo ukazamuka mumubaze nguri turabikora ati tutaenda tu nta kintu cyaturuzi kuvuga butumwa ntekereza uburyo ngiye gusohoka nje nyine nkagenda umva umutima natoya ndajyayo tu abantu bagomba gukiza ntigisohoka ngera ku muryango ngiye mpita nkubitana na mama ese shawugiye ngiye Nyamata mubigize mwivuga butumwa urararwaze ndararangarutse Gabi sare kwabazi kwigiye cyose turi kutimona Gabi yagize ngabona ngiye ndijyanye aho akabona ndi kubicika kungereza ana nase ufite itiki yagize nabati ntayo mfite nani gice nditi nayo biramuca uragenda ndetse n'amaguru ahubwo uri kunyerereza ngiye kwambara isabuni bizafata mu direct bisi nageze zanga habo umuntu icyababwira ibintu byakoretse umugoro abana b'Imana bataba igomwe muragenda bwanure byose nutigomwe ni bure zero mugomba kwigomwa ugomba kwigomwa benshi muri mwe bariba kugira ngo bambare barabeshya kugira bisi amafaranga benshi mubona mukoresha na mumwake muri sesitarizo igomwe wambara ubusa igomwe wisiga ubuto nje nisize ubuto mwase bari hano n'indundusha ubwiza ninde sana twari imodoka hano nisize ubuto batekesha twambaye ubusa mu mubazi wenda urajya kwiba urajya kubesha umuhungu uramukuda kugira ngo uhereze igomwe kubuginga ko twabikiyemo cyo twabaye urabona turi abasore bakeye ibyo byari ibisi niyo mpamvu ngiye ko zambona nambara nabi ngiye kacu kire kubona kurikiye abasaza igomwe nababwira byinshi mu kwigomwa sinzi impamvu natinze kuri kiro kintu reka njye ku gise cya kabiri. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Turacyakundana? Amen. Cyangwa mwanyanze? Oya. Wanyanga wankunda ntabwo nkorera ngo urankunda cyangwa uranyanga. Nkorera kuko ari ukuri kw'ijambo ry'Imana. C'est tout. Kandi kuko ntabwo mba nagushyizemo ikiziriko ngo uze hano ngomba kukubwira iby'ubwami bw'Imana. Kuko nanjye nicyo nahamagariye. Kwigomwa, ugomba kwigomwa. Simba numva nshaka kujya ku kindi gisariko ngo umutima urambuze. Mugiye kwigomwa mw'abasore. Ikintu cyisha abajene benshi basigaye bakunda ibintu by'ubuntu. Batigomwe. Icyo kintu nta gaciro kizakumarira.
kubera ntabwo uzuye ibise byabo, ntabwo erega buriya ntabwo wamenya agaciro k'ikintu utakivuze. So wese tujye ku gise cya kabiri. Igise cya kabiri ni igise cyitwa kwigishwa. Bwana asifiwe. Amen. Uranga wayivuga utayivuga ndakivugaho, sindi butaye na kirangiza, wenda ari cyo bakiza mutaha, ariko ndakivugaho. Igise cyo kwigishwa. Ese message kutuma mukonja. Jésus. Mwandike igise cyo kwigisha. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Basi ndio tuishi kamili. Bwana sifiwe. Amen. Igise cyo kwigishwa. Niba ari ikintu kinaniye abashebe benshi kigoye itorero ry'iki gihe no kwigisha. Umuntu arashaka kugaragara atigishijwe. Umuntu arashaka kwita yurira kiriya gikuta atigishijwe uburyo buri. Umuntu ariko abigishwa ba Yesu bageze igihe baramubwira ngo mwigishe, twigishe gusenga, twigishe kugira ngo gusenga. Niba Petero yaravuze ngo nyigisha mwana, wowe ndio kutavuga ngo nyigisha, upimiro bingahe? Niba ari igise kiryana ni ukwigisha. Kubera iki? Kamere muntu nishaka kwigisha, aho urashaka kwigisha. So ufite gufightinga niyo kamere ukayigisha damu kwa icara wigi. Ikintu kishe abantu benshi amatorero meza, ushanga umuntu arezwe akarerwa yatangiye kubwiriza akabona akantu ikintu gake, ubwo nakadomo akabona burya nzi kwigisha bigeze kuri umuntu yavuga ati ni ukuri wafashije byose, fasha abantu ministeri, fire ministry, ukamutangisha iki ministeri kandi urabizi uracyari ikibebe, uracyari kuri bebero, uracyari kuri babe si nyinshi, noneho ukoresha nyinshi kuruta abandi. Gati ariko tu ministeri yabwirije njyewe. Now I'm serious for this, kuko maybe it's the last time ngiye kubabwira. Be careful. Umuntu arashaka juste tu kubona hari akantu gato gusa. Nimba ari ikintu kisha amatorero menshi, gato amatorero asenyuka buti ngo pastor runaka yagiye gushingira, pastor runaka yagiye gushingira, runaka bakibaye gusa bakimugira umudiyakono ayisangana na pastor, imvuru zikaba ziratangira, umwuka wuje mu itorero. Niyo mpamvu uzasanga nta nyigisho nzima ziba mu itorero. Kubera iki? Ufata abakristo bakabembereza, nanjye batangirukana, nanjye bitagenda gutya. That's why benshi mutigishijwe mu matorero yabo.
niyo mpamvu muza mukicara. Kubera iki? Abashumba benshi nabo bimitswe kuba abashumba batarigishije. Abenshi banimikirwa mu rwihisho. Ubu abenshi babashije muzane hano uzi igihe umushumba wa yimikira. Uwamwimikira muzi ntawe mwabibona. Murajye kuba mbona gusa ni pasiteri, nawe urakurikira. Wowe ukurikira ahantu Imana itakuyoboye. Niyo mpamvu benshi mukomerekera mu eglise yawe. Mwakubahobonera umugisha. Uyu munsi wagiye aha, wahakomeretse wagiye aha. Ugasanga ni ukuri nagiye hariya kubera mama, kubera papa, ni ukuri areba, nanjye nabonye abwiriza neza numva ndamukunda. Ubwiriza neza ukumva uramukunze, siko bose bayobora ubuzima bwawe. N'inzoka wala niyo mpamvu umushumba agufuhira. Yabona utangiye kugrowinga, oya wigenda. Kubera iki? Kuko azi ko atakwigisha ari kukurwanira. Wigenda. Yakubona n'Imana gusa. Murarega nagukunda. Ntagukunze kugurukundo, agukunze kuganira. Nawe warangiza uzi ko burya pastor rangu acha uzembe. Uzembe ni ibitereme y'Israeli namukire kwatizwa mukavuga indirimbo indimi nyinshi. Bwana asifiwe. Uzembe ni lugha y'Israeli, ni ururimi rw'Israeli ruvuga uburofa cyangwa se upfapfa genda kumera nkaho uginga mukuru. Bwana asifiwe. Amen. Bamwe mwita ba pastor ba dadi ntacyo babamariye. Yego kore. Akore. Yo dadi pastor. Akore. Dadi yakumariye iki? Yigeze kwigisha ku ijambo ry'Imana. Reka mabwize ukuri. Nawe kubera kutaridinga Bible ngo wumve ikivugaho ukirirwa umwiruka inyuma, wamushoreye wamwiruka hasi inyuma, urabwiruka inyuma uzunguka iki? Reka mabwire mwemere kwigisha. Isi mbona nimutemera kwigishwa mumenye uburyo muyitwararamo muzavirirana. Muzavirirana. Igise cyo kwigishwa. Emera wige, uce bugufi wige. Umwigisha azakwigisha nakugeza kuri rero. Yesu yigishije intumwa imyaka ingahe? 3. Arangije arabwira mugende. Umubyeyi wari ufite autority wenyine yo kukohereza. Ariko abenshi muri cyane mukajya mu bivuga butumwa nta n'umuntu ubizi. Nta n'umubyeyi wawe umubwiye. Akazashiduka. Reka mabwire, iyo umubyeyi agusengeye umubwiye gahunda y'evangelization icyambere ashobora kuyikwangira cyangwa akayikwemerera kubw'impamvu z'uburyo akubona. Ushobora kujya ahantu ku gatuti ukarara uhapfiriye, ukakubitanira n'abarozi abazimu, umwuka wagayeruka ako kanya ugahita. Ariko urumva umuriro wakwakanye, reka ngende
mama ugende sawa. Benshi hano mwese abenshi muri iyo uriyobora. Hari n'abo bafite n'umutako. Mfite umubyeyi wanjye ni umutako. Urakora ibintu ntabyo azi, urijyana, uriragira, uricyura. Umumarisha iki? Umubyeyi wamukari ni runaka, bamureba nawe bakureba ugasanga totally different. Erega burya esprit ya papa wawe niri kumanukiramo. Niba udasa na so mu mwuka ufite ikibazo, ufite amapepo msiso. Satana kubere Yesu. Ubareka wumva ntimusome Bibiliya. Benshi muri mwe barabizi musome gutya Bibiliya wagera ukagera ugakora ibyo ushaka. Mugiye mufata ugafata turaje useke. Ngiye gusega aha nta mubyeyi ubwiye nta ubwo so mutaka. Abantu benshi abajene benshi uzabona amagrize benshi abenshi gift zabaye primati kubera kudatoza. Ugasohora gatwe pufu Satana kagahora kugira ngo Satana yishimire ubyutse ntashobora. Abenshi ubona hari akarevo spiritual tangiye kugenda ugeraho wite wigira urabibona nawe bara n'abana baje zo bundi yeso bundi vuga ngo yeso bundi twateguye kanseri ng'iminsi ibiri ni bande baje no birani by'abana bato baje zo bundi giye maze imyaka ingahe kandi niwo uyikeneye kuruta abandi bose. Babandi b'abantu usuzugura. Nimba wumva utangiye gupfa mu mwuka ukuntu uzabyumva uzishimira kubwibone bwa kuri bagenzi bawe. Twaje hano twirwanya iminsi ingahe? Batari se baraje ntibashobora. Hari level bagezeho ntabwo bakeneye. Nanjye bahagaze imbere ndi kubigisha gutyo nyemera kansari who are you? Shame on you. Warangiza daddy I'm not your dad. Mugihe umuntu agomba kugendera ukajya kwisettinga iwawe. Bantumiye ahangaha runaka yambwiye ngo muherekeze. Urashyana kumuherekeza yigeza kugaho. Reka twumvikane ikintu kimwe. Uburyo aho uzagera wipakitinga hazangana n'uburyo wageze usabana n'umubyeyi wawe. Abantu benshi abantu bakunda kwigishwa nk'imigeri na moto. Ufite barashaka umuntu bahora bacunze gutya. Ngo ko batambajije. Ese ni wowe mushaka ni ugushaka. Naratangaye muri kanseri Rwanda siti barayoye. Umuntu akaza akicara agategereza abantu ngo baze sha. Ninjye ugukeneye ni wowe unkeneye. Niba twavuganye sa nkaza nk'icya saa 3 saa 4 ndagutegereje. Umva uza amafaranga umuntu abayije muri Misiri. Uzi ibintu umuntu aba amaze gukora.
umubona uburyo yigomwa ukaza useta ibirenge urabona baduhamagaye regura nidunda mu mwana nta n'isoni vuga ngo he ikintu cyose ukorera umubyeyi wawe umwana nawe uzabyara azakigukorera umwana rega mujye ngo ntimuzabyara imana inafashe muratangire mubyara babiri bishyure bazarindira bijya bimubaza cyane ngiye umubyeyi wanjye yavuze cyangwa maze kubagara iyo ahamagaye gusa kuri telefone ututangiye mu izina rya Yesu ndiyeza n'amaraso ya Kristo mana nkoze iki ukumva urapfuye ariko uwo muntu araguhamagara ukayireba ni papa wa mwuka karame dadi umeze neza ese uri kuvugisha ni uw'agaciro mu maso wawe washanutse yes papa umeze neza twarahamagara ukabatima akamwita ukajya njuzi no kuvuga karame papa umeze neza kubera iki respect umuha mu buzima bwawe ariko wowe yes papa shame on you reka nkubwize ukuri uburyo umufata ni nayo vari azagira mu buzima bwawe kandi uburyo ufata umubyeyi wawe niyo vari nibyo azasuka muri wowe Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Araguhamagara muri ofisi papa gabi abantu ruhana ejo twagiye ku church cyako tuvugana n'umushumba tujya kumusuhuza tubura uburyo twifata neza ubura uburyo ukumva giho kandi yicaye hari mu ntebe ye bisanzwe muri ofisi ukabona nyine uri wabuze uburyo twibagiwe no kwicara kubera ubwoba ariko uraza papa wameze uteze meze neza sha nukuri urareba njyewe telefone yasona reba papa uretse gato nitaba ano bazabibishyura bakubye kabiri ni hame n'ikintu utakwepfa reka mbanze njye kwitaba ndaje abo ni n'abazimu mu gihe tuwe telefoni gusora nta nubwo yanagusora kuba wayishyize muri siransi cyangwa wanayizimije sinjya mpfa kumumenyera Patrick narampfuye ahubwo ngomba kumujya imbere namenye ibyo ngomba kujya kumubwira nkamubwira amagambo asukuye nimba ari ibibazo nagize nkagera nkamureka nkabati dadi mwambabarira mukafasha ikibazo nagize nkamubwira A a Z ntuje nateguye neza ariko uraza utwo mbyibagiwe nukuri reba icyo nanjye byavugaga banubwira cyane ko bwanganga ugiye nta kibazo bizaza ntugire ngo n'urukundo ibyo tugukorera biba bikwica nibyo bikudestroying ukagira ngo n'urukundo nuko kwikiza se urukundo nakagenda nukuri bende si urukundo nuko bikiza byari ngombwa ko mbibaga ko reka mbibasuke
natwe ntabwo tubikora ko tugomba kuberera imbuto y'urukundo. So mu gihe uje ya mbuto ugomba kuyikwerera, rero akaba yitwica ntunagire n'ubwenge. That's why nibwo mbabwira, niba ufata nk'umubyeyi wo mu mwuka, ngwino ufate kandi niba utabona ko nawe umubyeyi wawe, ngwino ugitegeka njye nitwa Jackson, niryo zina ryanjye banyise, kandi twava neza, kuko kumvaho kwawe waba uri kungabanyiriza umutwaro, kuko ni umutwaro mutuma ndaranasinziriye, nkarara ntekereza mbasengera, uzi yo mbasengera mbise ndi gusoma, tuba turi kumwe se muzi ibise byabo, wandi kwigushana kuza unca amazi bazabitu bakabiri bindi. Imana n'ijuru dusenga mu byaro, mubaze mubibone, nibwo uzamenya the value of parent. Ukajya imbere y'umubyeyi wawe kwishushanya, ugomba kumwisukaho wese. Abenshi muri mwe baratujyanja muratubeye, kandi ukagira ngo umuntu akakwiye, ukagira ngo ni yakubuye yakumaze. Hari benshi hano muza mutubwira ibintu ati we ari kumwe afashe igihe cye cyiki, nanjye reka mwikiza agende. Simple. Uraza umbeshya, banza mukajya gutikura hanze. Mwongeye papa njye ndabiyamye. Nanda akamenyero kose kava. Njyewe reka ndabiyamye. Sofu no kungana mu byo bwo, ntabwo tunangana mu byo bwo mu binara, tunangana mu byo bwo. So ndabiyamye. Kuzana ntabwo nabuza ahandi. Ntabwo naretse akazi ariko mbishatse. Don't joke with me. Usisubutu. Tugiye mu muhanda ndi kukwerera imbuto y'urukundo nagufasha ku rutugu, naje ugashyane bireba ukareba aka kantu. Wenda ntimuzagaruka ariko ndabibabwira ko no mujya no kuza nta muntu urumva n'abashyizemo benshi sinanabazanye, sinzi nuko mwaje ariko ndabibabwira. Ntukamenyere. Bunaga baca bugufi mukaresha ukajya murangana. Shame on you. Ariko gukura amatama nafiye nawe ukaza ibe aragushuka utakufa. Ingesa kwerera y'urukundo nibyo bibiri dutegeka, iri kukwica, iri kukumunga. Hari n'abantu njya mbona kuri WhatsApp akaza inbox, hi papa ntuzaturutse ntuzi wari we, njye urambwira hayi hayi se ni hayi. Turarata azi ibyo akoze ibyo ari byo mwabihoreze, kandi bano bazi ibyo baba barimo, burahura mu mupapatu. Ntabwo bimugushimiye kuri akamafaranga ye, nta mafaranga nayo ari mu nzara ampagije. Mbabwije uko isi kiba nta kibazo cy'amafaranga. Ndi kubabwira ibirokora ubugingo bwayo. Imivuma abakristo benshi bafite ni ukutuba abashumba babo. Uririrwa umuvuga, hari benshi mwirwa mudutaramanyana. I know. Njyewe ndadiga, njyewe ndadijaje. Sawa. Sawa. Bazabikubaka.
nshatse narekera. Sirias, hari ikibazo cy'amasaha mfite? Katurebe. Sangaye. Umva mubwira ikintu kimwe. Emera kwigishwa. Nawe numvira abakwigisha, abo uzigisha bazakora. Nimba hari ikintu kibaho kibabaza, ni ukubona umwana wa Mwuka gusuzuma. Nimba hari ikintu udashobora kwihanganira, hari igihe kimwe pastor yigeze kumamagara, nari ndikoze cyane byuma. Aramagara Jackson ngo nimubwire. Nahise ntereka hasi direct, ndiruka kwita umubyeyi ndabitana. Ariko baravuga ati ngwino ndaje. Wanazi ukaza umeze ukuntu. Papa arumamagaye. Aravuga kidogo waba umva hari igize kumumiza muri office ndi kuridinga imbere. Ndi kuridinga friend. Mu nyumvene ndi kuyobora president muri cyo. Kirite yose yatera. Ndapasa mugenzi wawe atisigara. Tagenda. Rati mugena n'indita. Ana batugakora gutya na gutya kujya tuzamura abantu kuko n'inyigisho zinizi. Akenshi tuba turi connected mu mwuka umwe. Kubera iki? How I obey him. Ariko abenshi ubu ngubu ushaje DNA yanjye ushaka na DNA y'utwa ngo ni umwana wa ntabwo zisa. Nzi ntabwo. Kubera iki? How you took me. Ahubwo murabyumvisha ibyo yavuze bakongera bisubiremo neza cyangwa mukamenya ikomere kiba abana n'umubyeyi w'abapfa tabasha gukora nawe kuko nasobanukirwa agaciro ko twahawe rindira ejo bundi dutangiye kugenda shasi ejo bundi tugihuye bene bakumbuye ringa dukubite y'ukwezi amezi abiri imyaka uzabyumva gusa Imana y'urukundo yananumpaye ibababarira. Don't joke with your power. Ntugakine. Kuko afite autorité spirituelle yo kukwicisha wowe mu buryo bwo mu mwuka. Reka mubwize ukuri. Niyo Imana yambwira Jackson, dore iyerekwa muhaye, genda utangize Grace imeze gutya, bigenze bimeze gutya, genda ukore nayiga kumana uretse ibyo unyeretse basugenda kubwira umubyeyi. Nimpamvu bene ko badusucceeding. We have a blessing of parents. That's why we get kwirirwa kameze n'abo batisha. That's why we get kwirirwa mu Karumeli. Tuba dukina. Nakwize umwana turi muri job. Umwana turi ni théâtre turimo. Si théâtre tuzi ibyo turimo. Mumubaza aravuga ati bwino ubwiriza nta gahunda yo kubwiriza afite. Ati ndaje mama ndaje. Ako turi kujoki. Papa aramusina. None sirareba. You are dealing with me. Mushyira akamenyero hasi. Murabyumva neza. Mufate ku gise cyo kwigisha. Mwigisha. Namwe muzagere kubona ibyo mutanga. Uburyo mudukiniraho ingaka abana banyu bazabakiniraho. Uburyo mudufata uko abana banyu bazabafata.
ntabwo ndi kubigisha rero ngo nyubahe cyane, nta cyubahiro cyawe nkeneye, icyo data yambaye kirahagije. Reka mbabwire, navuga uko mvuga hano mukanyuba, nagira n'ikibungo batazi bakavuga bakabyubaha. Mugabanya akamenyero, mwe kumenyerana hagati yanyu, mwe kumenyerana. Imana yanga akamenyero. Uramenya mugenzi wawe, kandi uyu munsi yaba umuhanuzi ku buzima bwawe. Nuko Uziya yapfuye, muramuzi se? Mushyira akamenyero hasi, mushyira akamenyero, ndabasaba mushyira akamenyero hasi. Gabingo no começo. Ibyo tubabwira byose twe turabikora. Rumwe Jackson tumaranye imyaka irenze ine dukora mu Imana. Nta munsi nigeze mumenyera mu buzima. Ko mubona kuriya twasangiye byose, kugeza dusangiye n'irindazi tukarikatamo hagati. Ariko kugeza no nimba ari ikintu kiturinze turubahana. Ariko mwebwe ubwanyu mwubaha. Ntabwo uzabasha kutwubaha uwo mugenzi wicaranye n'amaho agaciro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ibintu byose tubabwira gukora turabikora. Bwana asifiwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Ikindi tubivugana urukundo, ntimushaka kumva urukundo tuba dufite. Papa wanjye yigeze kuvuga ngo na mama wanjye babise no byombi ndadumirwa. Bamwe ngo urukundo na urukundo nta muntu. Mwakumvishe? Mwabyumvishe? Urukundo mubyeyi wa Mungu yagukunda. Nta wundi muntu wese ku isi wagukunda urwo rukundo. Amen. Amen. Nuko niyo mpamvu mukunda abamama wanyu. Babyara mu bibi. Nta wundi muntu wagukunda nka mama wakubyara mu bibi. Murabizi? Kuriya bimeze mu mubiri niko bimeze mu mwuka. Umuntu wakubyaye mu mwuka cyangwa se wasabye ko kubyara mu mwuka. Uranyumva? Niwe muntu wenyine Imana iha urukundo rwo kugukunda, wambaye neza wambaye nabi. Usa nabi usa neza. Majya ngo ntabwo tuba tuzi faiblesse zanyu. Ni bangahe baje kuvamo imbere turabarondora. Si uko tubibonye ubu batubifite. Reka tuzategereza occasion nziza kugira ngo tudevoile urukundo rwacu. Tukegota kwanga. Bwana asifiwe. Petero yagiye Anania na Safira ngo kukimwa ngerageje kubesha umwuka we. Si umwuka wera babeshe. Yari papa wabo umwuka babeshe. Mwumvishe? Petero akurukundo karanga. Avuga ngo ubu ngubu tuvugana umwuka ugiye kuvamo. Ajya wonga urupfu rwawe ni Imana gusa iruteganyije. Nijoro ari ibintu numvishe. Then njya mu buriri bwanjye. Ndizwa n'icyo kintu. Imana ishimwe ko Jackson amaye ijambo. Ntabyo namusabye. Ariko twavuganye Jackson. Ariko twavuganye. Uri imana gusa. Nawe navuze ndabivuga ko Imana imaye ijambo. None rero Imana yambwiye ngo ayo marira ubizi nohereje marayika w'inkuru ararangiza ahantu hose. Ndinginga Imana
ndinginga nsaba imbabazi Imana mbababarira sinshaka ko wihora Imana yambwiye ngo ntabwo barangiza mu mubiri gusigiye kubateza ibibazo bose umwe ku wundi ariko uwo muntu mwicaye uzi ko yasizwe n'Imana cyangwa ntabyo muzi muzi ijambo Kristo icyo bivuze muzi icyo bivuze ijambo Kristo bivuze wasizwe uwo mugenzi wa ni umukristo mu yandi magambo ni uwasizwe muzi icyo bivuga ku basizwe ntimugakore ku basizwe Uwiteka ntimukagiye n'aba bahanuzi b'Imana ntabwo Imana ibivuga mvuge amen ntabwo Imana ibivuga kugira ngo irinde abahanuzi bayo cyangwa abasizwe bayo ibivuga ikurinda wowe uko ubwabo ni amashanyarazi Imana ikubwira ngo irinda kuvuga mugenzi wawe ibikurinda wowe ibirinda mugenzi wawe ngiye nakwicwa n'amagambo yawe muzayo bamvuze murazi ayo navuze ariko abo bavuze bose barazizwe bansaba imbabazi baha imbabazi ntabwo